Baby, rwose mbabarira basi. Mbere na mbere ngusabye imbabazi kuri za gahunda zabaye. Rwose nanjye ntabwo yari njyewe, urabizi nyine abajama nyine uko twimereye, nawe urakuzi pe, rwose pe. Ese buri gihe wowe uzajya uhora unsaba imbabazi? Ntabwo bizarekera? Ibyo bintu bizarangira ryari? Basi mbabarira rya none baby, ntabwo bizongera, last warning pe, ndakwinginze. Wowe wenda ushobora kumva ariko nabaye byenda iby'abatipe iki, basi mbabarira, ntabwo bizongera pe, last warning pe, ndakwinginze. Basi ngansezeranye. Pe, si ubu nabikubwira gute? Keretse hari wenda mpfukamye nkanabikwereka basi ko nkusezeranije. Oya. Baby. Wipfukama, nsezeranya wowe ibintu tugiye guhinduka. Cyokora akamubwira ni ukuri pe, baby, ntabwo bizongera. Imva ngiye kwisubiraho bya danger kandi uzabibona. None baby, uri sérieux? Umva, ndi sérieux bya danger, ahubwo bimwe birenze baby, kandi umva, kandi uzabibona. Cut, cut, cut. Okay, sawa, mubikoze neza. We Jackson. Yes. Zana za script, man. Sawa, mwebwe noneho mwe mugenda babe muri peti, tubone uko tuzakina ubutaha. Mushaka mwe mwigendera. Se ubundi witwa nde? Ah, ubusanzwe nitwa Vieme. Ah, witwa akazina keza. Yego. Sha nanjye nyine banyita Niki. Witwa Niki. Wagiraga isoni zo gusomana, ni ubwa mbere wabikoze? Burasa nawe mfite isoni. Sha cyane, nabonaga ufite Ah. isoni, Mana yawe. Ntabwo ari ubwa mbere nari mbikoze yego, ariko nyine ndumva sinzi uko nabigusobanura pe, gusa ariko nyine Cyane ubwa mbere twari duhuye igira isoni. Ah, nabyo wanasanga ntawamenya rega. Umuntu buriya iyo ari bwo mugihura, hari igihe uba ufite kumutinyamo cyangwa se wumva umufitiye isoni mo gakeya, ariko basi njye ahubwo ndi kumva wagira ngo uri kumpimbira utuntu kugira ngo ukunde nyine unserezemo gato y'ukuntu nawe. Sha wapi nyine, nuko nabonaga ufite isoni ukuntu. Yego. Wagira ngo ntabwo ufite chéri. Chéri se? Ibyo by'aba chéri tube tubiretse, nzakubwira. Turi kumwe rega, ntarebe nzakubwira aho ntugire ikibazo. Ntabibi nyine, nakwishimiye. Yeah, nanjye twumva nakwishimiye. Buriya umuntu iyo muhuye mugahuza, umva iyo hatajemo indi shitani usanga ibintu aba ari sawa tu. Okay, nawe wanyishimiye. Yeee, bya danger, ariko nyine tuzabivugaho ari uko sawa nyine. Tuzabivugaho ubutaha. Ubwa mbere duhura naragutinye, ariko nyuma twarahuye turaganira ndagutinyuka, mbajije uko nitwa ndakubwira nawe. Mu mahirwe nagize nuko nakubonye, ukaba warankunze, bikaba byarabaye mahwi. Tubirimo mu rukundo. Ariko se baby, nkusabye akantu wakama? Nakava, nta kibazo. Uzi ikintu ngiye kugusaba? Ngiye kugusaba ufunge amaso gato cyane nkwereke akantu. Hari ubwo bigoye ibyo ngusabye? Ntabwo bigoye, reka mbikore, nta kibazo. Funga amaso. Baby, ngaho fungura amaso rero akantu ufite. Okay, cut. Jesus is Okay, Lord. noneho ibyo birahagije. Noneho mube mwigendeye gato, abandi baze kuri set. Niki, we Niki, umva se, egera hino nkwereke, egera hino gato nkwereke. Nyine chéri, uyu nguyu ni Niki dukinana. Niki nyine, uyu nawe ni chéri wanjye dukundana. Sinzi nimba nta kibazo kuba wenda wamenyana nawe, ndakeka byari byiza kuko twahuye ugasanga nyine bibaye byiza kuri twebwe. Ndakeka umenyane na chéri wanjye nabyo byaba byiza, niyo mpamvu nifuje kumuperezanta. Baby, uyu ni Niki dukinana, ntuzatubonane ngo ufuhe, ndabizi bya bindi byawe. Nufuha nyine birakureba. Ibyo ntabwo byari ngombwa kubimbwira. Wowe ni ikibundi wabaye kuko neza wikubita wihuta. Sha, byihorere, ibimbayeho ntabwo ubizi. Nakunze umujama man, none nasanze ari kumwe n'umukobwa ngo barakundana. Ngaho umukobwa se ntuwahe kandi? Ntawe muzi. Nese wabyifashemo? Sha, ni ukuri ndababaye, sinzi ikintu nakora pe. Nese uwo muhungu ndagukunda? Nisi sambwira ko ankunda, uziko yanantereye ivi. Sure? Ni ukuri. Seriously? Ariko niba ari ibya filimi ntabwo mbizi, mperuka dukina na Cyangwa ni filime, wimagine ibyo bintu byo muri Sha, filime ukagira ngo simbizi, ndumva yataye n'umutwe ukagira ngo ni pe. true story. Sha, sinzi. Kuki nese ubwo? Ndababaye, sinzi. Kandi shaka bigenze agakobwa gute? se urakazi, nta nubwo kandusha ubwiza. Koko se? Ni ukuri pe. Mwana wanjye, none ubwo urumva tubabigenza dute? Wamuretse se ubundi ukamwihorera? Urumva Sinzi ajarajara. bazavamo pe. Mwihorere, mwikuremo. Ntabwo mbizi se. Si ubwo uwo musore ubwo Uzi ukuntu kameze se? Uzi ukuntu kameze? Mana yanjye. Ni agakobwa kari aho gusa, gafite imisatsi, ni agakobwa gato Imisatsi se ni gateye ibi? isesemi. Kandi ubwo ni Mana. kagufi. Umva, kagufi bivugwa se, shamana ateye se. Yesu. Umva, uzi ukuntu ameze? Mana yanjye. Sha, ngiye byanambabaje. Ndetse ubundi wamuretse. Ntabwo uriya mukobwa Gusa uriya musore yaca gusa nyine yambara neza, ni umusitari. Sha, si ubibona sha, arata ni mwiza. Mani ni mwiza. Sinzi ko wamwanga ngo Ntabwo bigukunde. namwanga ngo bikunde. Ariko uriya mukobwa ubyikuremo. ntabwo yandusha. Sha, ubyikuremo ni ukuri. Nta kuri, ntabwo yandusha. Uzi ukuntu asa? Oya. Ariko ubwo wowe Ugiye wamubonye. guhatana nawe? Mva, ndahatana nawe. Sha, ntabwo uzamutsinda. Nzamutsinda. Nubwo ntamuzi, ariko nubwo ntamuzi se yakurusha ubwiza, ariko buriya wasanga yaramukunze buriya. Ntabwo nyine wabonaga agakobwa gasa nkaho ariko kamukunda. Akura uzi ikibazo, wasanga filime ujya ukina wasanga warimajinye umukunda. Yego sha, uzi ukuntu mani Ukaba ari ibya filime, noneho wowe ukabigenderamo, we bitamurimo. Oya, Oya. azabizamujyamo shu, ni We ukuri ni pe. ibya filime ukina, wowe warimajinye bikujyamo, kandi we Oya ntabwo shu, ni ukuri. bimurimo. Bizamujyamo. Uzi se usika ana hari igihe dutaha akambwira ngo nyine ngo arankunda. Hari igihe sha man, sha, ntabwo Uriya musore wabyumva, hari ari igihe serieux. nimajinye nyine nako Ari hari igihe nabonye hagira ngo azi no gusoma. Oya. Sha, kikoze ni mwiza. Yego sha, ni mwiza, si Ntabwo ubibona. wamureka. Man, uriya musore ni umusitari, yambara neza. Iyo turi Cyane. gukinana mba numva ari nka chéri wanjye, ariko Ariko nanjye mbibona ko ari mwiza. Mba nidusubira gukina tudakundana. ntabwo nzabibona neza ko Ariko rero ko turi wowe gukinana pe. wowe uzi ikintu Sinzabyumva. uzakora. Wowe ukina filime ugahita ukunda umuntu muri filime, no mu buzima bwo hanze ukumva waramukunze. Rero ikintu uzakora wowe, jya ukina wumva ko nyine ari filime, nyuma ya filime wifate nk'ubuzima buri aho busanzwe. Hari igihe ariko agera akagukunda, azankunda ndabizi. Si ubura ndi umukobwa mubi? Oya, ntabwo uri mubi pe, uri Nazankunda. mwiza. Vieme, Vieme, Vieme. Karame. Wowe na mukobwa muri gukina, mugaruke hano. We Niki, baradushaka, ngwino. We Niki, Niki, baradushaka. Kiriya burazikiri kumwe. Sha, mwitabe wumve ikintu agushakira. Ibintu mukinnye mu kanya nyine mubikinnye nabi. Aho umuhereje ururabo ntabwo yagombaga gutangara ngo akwishimire, yagomba guhita agenda. Rero mukinnye nabi, hariya boro mugiye kuhasubira. Think say they wise. Niki, nyine ubwo batubwiye ko tutabikoze neza, tutakitinze neza, ubwo tugiye gusubiramo nyine, nta kundi pe. Reka reka, ngira ngo nakaditingana nawe, ntabwo uzi gukina. Wiki. Nese niki bigenze bite ku isi bikubita ukagenda?